kitwugarije kirasa n'urubanza kuburana urubanza umuntu wishe umuntu yarangiza agaterura umurambo uyo yishe akaza akawushyira ku muryango wawe yarangiza akiruka akabwira polisi ati nimuze murebe umuntu wishe umuntu ari we wamwishe akaza akamushyira imbere y'irembo umuryango wawe akakubwira ngo uyu muntu yishe umuntu umuntu turegwa uko twishe wo mu baturanyi hariya bitwa Kongo abaturega bamwishe kera bamwishe kera bugikubita ubu koko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu niturangiza tuyikorere n'iby'abaturanyi niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi nyishyura if you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors you pay me to do it banyarwanda muri hano rero niba mugira isoni zo guhangana njye ntazo mfite bayobozi bakuru b'inzego nkuru z'igihugu cyacu abashyitsi batugendereye harimo minisitiri w'intebe wa Burkina Faso na madamu we banyacyubahiro muhagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda bayobozi bahagarariye izo nzego z'ibanze batumire mwese abanyarwanda batuye hano mu Rwanda ari n'abaturutse hanze abanyarwanda abanyarwandakazi ngira ngo mbanze mbashimire uyu mwanya duhuriye aha n'ibitekerezo n'intego bijyana n'uyu munsi ndahera ku mvuga nti ibiri buganirweho uyu munsi bijyanye n'agaciro n'intego yacu yo kwigira ni ibintu bifite ishingiro kandi bifite impamvu nyinshi ndibuze kunyura muri zimwe muri zo ariko ndagira ngo mbanzirize kukuvuga ngo umushyikirano dialogue uyu mushyikirano ni uwo kugira ngo duhurize hamwe imyumvire yacu itandukanye imikorere yacu ubushobozi bwacu bitandukanye n'uwaba afite politiki itandukanye n'iy'abandi kuko ziratandukana intego ya dialogue ni ukugira ngo dushyire hamwe twumvikane tugire umurongo twumvikanaho umurongo uganisha mu iterambere ry'igihugu cyacu
mu mibereho myiza y'Abanyarwanda n'amajyambere yacu. Niyo ntego ya dialogue. Icyo dialogue bivuze, icyo umushyikirano uvuze. Ariko ndagira ngo nongereho ko uyu mushyikirano nuhuza Abanyarwanda. Muri abo Abanyarwanda batekereza bafite ubushobozi butandukanye, ibintu byinshi bitandukanye ariko bagomba guhuriraho. Ariko jye no muri dialogue nibwira ko hakwiye kubaho dialogue kenshi ndetse hagati y'Abanyarwanda n'amahanga, kuko amahanga yinjira mu buzima bw'Abanyarwanda. Hakwiye kuzabaho, hakwiye kubaho iyo dialogue. Abanyamahanga binjira mu buzima bw'Abanyarwanda igihe cyose, ku buryo bigira ingaruka ku Banyarwanda. Dukwiriye kugirana nabo umushyikirano tukumvikana. Ntabwo tuzajya twumvikana twebwe ngo niturangiza haza abandi bashake kwinjira mu buzima bwacu bwa buri munsi. Abo nabo tugomba kugirana nabo dialogue. Icyo ni kimwe nashaka kuvuga, nacyo ndaza kugisubiraho kandi. Uburyo bwa dialogue bwa kabiri by'umushyikirano tuvuga, umushyikirano dialogue yo ubundi ni ukumvikana, ndetse dialogue ubundi umuntu yibwira ko abantu bicara bakarambya bagatunganirwa bagatuza baka, ndetse rimwe dialogue bakayigirira ku kibindi cy'inzoga cy'ikigage. Mu Kinyarwanda ubundi niko bigenda, sibyo? Iyi dialogue ntabwo irimo amahoro gusa, iyi dialogue ni nko gushoreza urugamba, guhamagarira abantu kwitabira urugamba. Urugamba rurwanya ubukene, rurwanya indwara, rurwanya inzara. Urugamba rugamije amajyambere, ntabwo ari ibintu byo kudamarara gusa. Ibi byo kwiha agaciro tuvuga, byo kwigira, ntabwo bipfa kuza bityo. Kwigira, kwiha agaciro ni urugamba. Kwiha agaciro has a very huge cost. Birahenze. Ntabwo bihenze mu mafaranga gusa, binahenze kuko uko ushaka kwiha agaciro ni kuhura n'abatakagushakira.
ukushaka gutera imbere ni kuhura n'abagukurura bakuganisha inyuma huvuye ukushaka ko ubukungu bwawe butera imbere ni kwa bandi bagucukurira icyobo ukushaka umutekano ni kwa bandi bawuhungabanya cyane biturutse hanze icyo navugiraga ngo dialogue ikwiye kuba no hagati yacu n'abo hanze ndabivugira kandi mu gihe igihugu cyacu kiri cyugarijwe n'ibyo mvuga ubu aho tuvugira hanga kababwira icyo tugarije icyo twugarije kirasa n'urubanza kuburana urubanza umuntu wishe umuntu yarangiza agaterura umurambo w'uyo yishe akaza akawushyira ku muryango wawe yarangiza akiruka akabwira polisi ati nimuze murebe umuntu wishe umuntu ari we wamwishe akaza akamushyira imbere y'irembo ku muryango wawe akakubwira ngo uyu muntu yishe umuntu umuntu turegwa kuko twishe uwo mu baturanyi hariya bitwa Kongo abaturega bamwishe kera bamwishe kera rugikubita barangije barazana bamushyira ku irembo ryacu niko bimeze the same people barangiza bati turabafatira ibihano ndetse rimwe bakaza ahubwo batari kurabiza ati turasa naho twibwira ko atari nawe ubigenje icyo twavuga ko atari wowe wavuga uti mbigenze nte uti mubwire uko nabigenza mbigire nte baturetse turaje bakagaruka baturabiza bati ni wowe uti se bigenze bite ko hari ibindi bimenyetso bishya mwabonye hari ngo ya niko tubyumva niko tubishaka rwose bikagenda bikagaruka kabiri gatatu kane gatanu bityo ariko icyo nshaka kuvuga ni iki inama najya aho kurakarira abo bameza batyo ye ntabwo numva ari byo numva dukwiye guhindukira ubwacu tukigirira umujinya tukirakarira kumera gutyo kumera gutyo ku buryo tuba igikinisho cyangwa nk'umuryango bafunga bagafungura funga bagafungura aho bashakiye ukajya muri gusa
ubikora icyo kibazo ni ikindi ariko si twebwe babikora tukabyemera akaba ariko tubaho nitwe shyashya twabanje tugaheraho Banyarwanda mwicaye hano icyo mubuze ni iki cyatuma mwanga kuba umuryango bafunga bagafungura aho bashakiye ni iki kibuze cyatuma abantu nibura kwanga kugira uregwa icyaha cyakozwe n'undi uwagikoze akaba ariwe ukurega akaba ariwe ugushyira ku rubanza akaba ariwe ugucira urubanza ushobora kuvuga ngo niko bibaye ariko niko bigenze isi niko imeze ntabwo isi nubwo ariko imeze mbyumva iyo si irimo abagira batyo n'abagirwa batyo iyo wemeye kugira gutyo kaba kabaye iyo ubyanze nabyo guhangana nabyo biruta kubyemera The cost of accepting it is much higher than the cost of pushing back and refusing it. And we are not expected to do less than refuse it. Ntabwo twakwemera kugira ngo abantu batubonemo ko turi abantu babyemeye nta gaciro twaba dufite ka gaciro muvuga nta gahari kwigira nicyo bivuze agaciro icyo kavuze hari abantu benshi ubundi nabo muri abo bahanze bazima ariko ab'inkozi b'ibibi baravuga cyane kurusha akaba ari byo byumvikana bikajya mu bafata ibyemezo usanga mu byemezo mu bihugu byo hanze abantu ubwabo benshi muri rusange si bo kibazo abafata ibyemezo nicyo kibazo ndetse bakagira nk'aho bavugira bakagira abo bashyira imbere bakabanza imbere bakabanza bagakubita bagatunganya umuhanda bagakubita ikime bakakivana kugira ngo unyure mu muhanda w'umunsi bakaza bakabanza bagashoka abanyamakuru bakabanza bagakwira aho hose mu Rwanda no mu baturanyi bagahimba mu gitondo bakabanza bakatwigisha ko demokarasi n'uburenganzira bw'abantu ubundi ari iby'abantu ubwabo ariko nimugoroba bagaruka bakakubwira ngo nicyo navuze nicyo kigomba gukurikizwa
umunyamakuru umwe izina yahaye u Rwanda niryo zina rugomba kugira kurusha izina abanyarwanda bashakira igihugu cyabo. Niko bimeze bagahimba. Muri abantu badafite uburenganzira, abantu batavuga, kutavuga uvuze ko ari ikibazo nini. None se niba ntashaka kuvuga cyangwa ntafite icyo kuvuga, ndavuga iki? Uraza kunshyiraho urubanza ngo sinavuze? Abanyarwanda umuco wabo bakunda guceceka, nanjye ahubwo mbigeraho ikibazo, mpora mbabwira ariko ko mwicara ntimuvuge, ariko ntibabishaka. Ariko ntabwo bivuze ko hari uwababujije kuvuga, wenda nta n'ubwo bivuze ko badafite n'icyo kuvuga. Ariko igihe cyabyo n'umwanya wabyo, wenda ntabyo ubwabyo ntabyo bashatse. Umuntu umwe, abantu babiri baha u Rwanda izina ridakwiye urwo Rwanda gute? Kubera iki? Kubera iki n'abantu babyemera? Kubera iki mwabyemera? Haragenda rero ikibazo cya mbere aho gihera. Ikibazo mvuga nubwo nkivuga nagishyize ku Rwanda uburyo bw'umwihariko kinariho ubu ngubu, ndabivuga mvuga ko ari ikibazo cya Afurika, cy'Abanyafurika. Prime Minister wa Burkina Faso ari hano, bagiye kutubwira yatubwira ibyo bahura n'abiwabo bisa n'ibi mvuga cyangwa birenze? N'undi munyafurika wazana ukamushyira hano, nabyo ni uko bimeze. Ariko ikibazo nahoze mvugana mbere hose aho gihera nuko hari n'abanyafurika bemera kugirwa gutyo bakabyemera. Umunyamakuru w'umunyafurika kugira ngo yemerwe agomba kuvuga nk'uwo hanze, akavuga igihugu cye, akavuga abantu be, akabavuga nk'abo hanze, kugira ngo ubwo noneho banamuririmbe bamuhe na award, bamuhe igihembo ngo uri umunyafurika kubera ko yamize bunguri ibitekerezo byo hanze ko abantu hanze babona Afurika. Ikibazo cya kabiri kikaba twebwe abanyafurika bandi ndetse harimo n'abayobozi bashobora gukora koko ibintu bigayitse, noneho bakabona aho bahera batanu ureba si niko babaye, si ubundi siko bakwiye kumera? Ndetse ugiye kunyuranya n'abameze batyo bati wowe urinda ariko uraba nkatwe ute? Ugomba kuba nk'abanyafurika ni kuri abamera, kuko umunyafurika umuyobozi cyane cyane abayobozi bose baba bageze ku n'abantu bari corrupt, ni dictators, ni ufite urutonde. Umunyafurika nuko ameze, niko agomba kumera, kandi n'utameze atyo niko agomba kugirwa, kugira ngo noneho
babona uko bafata inkoni baragire baragira abantu abanyafurika bakwiye kuragirwa kuragirwa nk'inka nk'intama Afurika wese agomba kuba corrupt waba utari corrupt amafaranga bahaye u Rwanda baza basanga twara yakoresheje neza bata ugomba kuba utera ibibazo muri Kongo ibyo aribyo byose ya amafaranga uyakoresha neza wese uri umunyafurika wahe ubwo ugomba kuba utera umutekano muke mu baturanyi ugomba kuba ubatera inzara ugomba kuba uzana ibibazo nta munyafurika watungana ugomba kuragirwa ikibazo cya mbere ni twe giturukaho kubyemera kubyemera ukagirwa inka ukagirwa intama ukaragirwa icya kabiri gukora amakosa gukora ibitari byo abantu baheraho kugira ngo babone uko bakuragira intama nk'inka icya gatatu ni ba bandi bashaka kwigira nk'abo nabo guhindukira bakareba Afurika nk'uko abo hanze bayireba ibyo kwigira rero tuvuga hano biri muri intego yacu uyu munsi y'agaciro ntushobora kwigira cyambe utiteguye guhangana ugomba guhangana ntubitinye kuko iyo udahanganye ikiri bukuviremo kiraremereye kurusha guhangana simple logic guhangana guhangana umuco mwiza erega burya kwigira ko guhangana mvuga nubwo ugomba kuburakaye ushobora kubikora rwose the big smile on your face we kagusunika ntugende kanga uko yurakaye cyangwa ukababara ubwo bakugejeje aho bagushaka uranga even with a smile it should mean no rero mureke duharanire tuganire tanga ibitekerezo ariko icyangombwa tubishyire mu bikorwa uburyo bwo kwigira ubwo turi gushakisha twigire twiyubake bituvune hagira uwibwira ko hari inzira yoroshye yabyo ariko ibyiza bigira inzira yoroshye bibibihe nimumbwire ibyo muzi ni ibihe nagira ngo amagambo make guhangana
guhangana n'abashaka gusubiramo amateka yacu no kuyatwandikira uko atari. Ntawe ubifitiye uburenganzira, ni twebwe tubifitiye uburenganzira gusa. Aba bantu bamwe batwandikira amateka banatuvuga uko tutari, ubanza mutemuba amazina gusa, iyo mwababonaga ngo murebe uko bameze. Iyo mwababonaga mwabagaya nyine mwamenya ko ubundi se bagira bake. Ariko imikorere mibi y'iyi si tubamo baragenda bagatuma abantu experts abandi mujya mwumva inzobere bakanamubwira ngo barabanza bakamubwira ngo icyo dushaka ni iki, rimwe, kabiri, gatatu, kane, ibi barangiza bati noneho genda ujye gukora investigation zuzuza ibi ngibi, ni ukuvuga ngo genda ushake ibyuzuza ibi twakubwiye. Buriya ibyo bita za raporo mwumva, ntabwo ni raporo zikorwa mbere ya investigation, murabizi? Ntabwo mwari mubizi? Barabanza bakandika the story. Ubwabyo nta fact nothing, barangiza kuvuga ngo noneho genda ukore ku buryo haboneka facts z'ibi ngibi na evidence, niko babikora. So iyo umuntu afite iyo mission rero, iyo misiyo nyine ntabwo nubwo bishaka experts, oya, bishaka ushaka uwo murimo bari buhembere, kandi bishaka ubibona atyo nawe kore ko bakwiye kugira abanyafurika. Ukubanza ukandika raporo, warangiza ukajya kuyishakira ibimenyetso, niko bimeze. Ariko noneho muranabizi, usibye ko iyo bigeze ku Rwanda byo bikuba inshuro nyinshi, barabanje bandika raporo, barangije bajya gushaka ibimenyetso, n'igihe bitaraboneka byuzuye na raporo itarajya hanze, baba bafashe ibihano. Iyo mikorere hari aho muyizi ku isi? Iyo ni imikorere nyabaki? Abantu barangiza ugashyira effort, ugashyira investment ya miliyari imwe n'ibihumbi magana ane birenga by'amadolari buri mwaka, ugashyira abantu ibihumbi makumyabiri ahantu, ukavuga ngo wihaye gukemura icyo kibazo, byakunanira ugahimbira umuturanyi? Tuvuga ngo bariya nibo bagomba kuba badakemura ibibazo, wowe se kuko ugiye kubikemura byakunaniye, icyo uvuga ni iki? Ubu koko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu niturangiza tuyikorere n'iby'abaturanyi? Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi nyishyura. If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it. You can't pay others and waste your money, and when you fail, you come to me and say, no, you must solve that problem. How? I have my own problems to deal with.
mfite ibibazo byanjye nanjye ngomba gukemura ntabwo najya gukemura iby'abandi niba ushaka kumbikemura nyishyura njye kubikemura banyarwanda muri hano rero niba mugira isoni zo guhangana njye ntazo mfite niba mudashoboye guhangana kwigira ntabyo muzabona guhangana tugomba guhangana We must be seen to be having sufficient anger for this injustice done us. And we must demonstrate it by way we are pushing back in dealing with our problems. Mwagirwa mutyo ngo mujyeho bise nk'aho ari ibintu bya buri munsi ntabwo ari bya buri munsi bigomba kubarakaza bihagije mukabyerekana mu bikorwa byo guhangana n'ibibazo dufite ngo ndasemura ibyo nari maze kuvuga ngo abanyarwanda babyumve bigomba kubarakaza bihagije abato n'abakuru kandi icyo mbivugira ni future yacu n'ejo hazaza hacu nta n'ubwo mbivugira ubu ngubu ndabivugira ejo hazaza reka rero dukomereza aha twumve abafite ibyo bagiye kutugezaho ariko uko nabyumvaga niyo nzira biganamo muri intego yacu